none yabigenza ati amafaranga ibihumbi icumi yo gushaka Mutoni naho bari kumwe bariranwa ari inyabya akagenda aranya ku ruhushya ngo ajye kumushaka aza hamusanga uzarebe so sije cyose yavuya nta wundi ni Mutoni abagiye kureba yego ariko nawe rero umbabariye wambira nkamugire nyine ubwereza reka nanjye kugire neza wowe waretse nkinjira mu nzu winjira hakuna namubwira ko narinje no kumusura amaso kumusura ngo uhamagaye se ngo ya umusasura wundi ariko yamuhamagaye aya namuteguje aya namuteguje ahunde ni wawigize ibiki akubonje buri nakajije hako nyamara buri yambonye nta kibazo cyabagira wundi sinkinjira azakubone nta ntageze gute atari yagufungura wundi se umunsi yabonyeza bigenze Sente urongera giye kandi nanone none se ubugehe kandi nakise suzika yambiye amanye kumuzanira imbuto ku musozi ubi mbere yabikubwiriye aya masani bwo kigenda koko hano turimo nabanje nakora niho giye babawe ne wogise mu burangare ubusa turimo wakoze bigeje aya masaha utaragenda ndirya ariko nta hano turimo yera indimo yabaye ngo uko ngenda nurangije Sente nawe aragusiga wumvesha sinkikwizera. Wanaye kize. Nukuri gewe nahebeyeho ejo bundi uzumbwira ngo uve hano hepfo kanda mu mihogo nongera ikindi kibazo nagize. Niko. Ubwire rake uri mu nyungu z'uru rugo nawe soso yakwanduje wabaye nkawe. Soso arabyuka akagenda. Akagaruka nta kintu yinjije. Yarangiza ngo nimuha amafaranga. None harimo arasaba amafaranga kujya ku yo kujya ngo gushakisha Mutoni koko none nawe wabaye nkawe wishiko mwangiza umusazi njyewe nyine mba ndi mu nyungu za nuru gaho nyumvira urongeye nange ubisubiriyemo ni igiki rero winjiza muri uru rugo ni wagiye kuduhahira se ariko hari akantu mvuze ngo soso harimo aranyaka amafaranga nyine kandi abyuka avuga ko agiye ku kazi ngo yo kujya gushakisha Mutoni soso ngari kubaka amafaranga hinga ibihumbi icumi arababeshya njyewe Mutoni na soso Diru zose wazipanga mbareba nejo nejo ni nasaye bazi uvuze ngo iki sente eh Mutoni na soso baba bari kumwe babeshya ya iryo rakiyambiye uziko rakiyambiye ko ari imitwe soso yaba ari kunkina ba aho Mutoni arahazi arashaka kurya amafaranga ahantu Mutoni ari arahazi kandi bafitanye na dire bari gupanga Katangare ibihumbi icumi. Nange nkabibone. Nababwiye ngo mbandi mu nyungu z'urugo rugo mukangira umusazi. Ese mama. Ese ma none se sete. Kuki utari wabimbwiye? Ariko buriya kuvuga ikintu ndetse si byiza. None se aho Mutoni ari rohazi? Ndahazi ariko nago nakubwira nonaha kubera iki wababariye nta bimenyetso bifatika ndabona byatuma nza nkavuga ngo Mutoni araha na nimbibona nzaza nkubwira ngo Mutoni ari Mutoni na soso ni abanyarirenga ahubwo vuga ngo barenze abanyarirenga nibo bakuriye abanyarirenga ahubwo ibaze nanjye nkatangare soso ngaje kwigira mayika muri runo rugo ngo arashambe ari kubahera ku rwari kugira ngo azabageze ku musatsi ibaze ko yaba babo uzi ko amaze kudufata neza yadukomeje yabafashe amatwi none yabigenza ndi amafaranga ibihumbi icumi yo gushaka Mutoni naho bari kumwe bariranwa ari inyabya akagenda aranya ku ruhushya ngo ajye kumushaka aza hamusanga uzarebe so sije cyose yavuya nta wundi ni Mutoni abagiye kureba yego ariko nawe rero umbabariye wambwira nuko ararya wampakaniye ubwo se wambara ukambwira aho wagize icyizere ko nibi nkubwiye utarashye ko mbizi ariko nanone yenda uzatinda umenye neza nyakuri aho aba byunda byemeye mbega soso gira icyizere soso abareba mu bwo ngo ndahengarutse mu mwogo naho uzi ko agira ngo neza atwinjirire ari ayo mafaranga hari yashakaga mbega bakobwa umva bagucanga cyane n'ubundi soso ari nagwe yarwana Mutoni jyewe nibyo nari navuze yarambeshya arambwira ngo
yaramubonye ngo ayoberwe inzu yinjiyemo arangije ngo bararenze none ubwo ngo agiye kwirwa ashakisha agaruka ambwira ko yamubuze ahubwo akeneye amafaranga yo kujya ngo habahungu bamushakishe naho nyumvira iki gitekereza bagize ngo abahungu bamushakishe kandi azahanari akaza gukonsoma ababyeyi ubusitu yafata ukagenda ukayashaka ayamuhereza ukayamuhereza ntane yaguzemo n'igikoma cyaraki ngo gishira ha munza azabyare kirimo yene ari giye ari umuna areba abana akabareba mu bwongo neza akabindi reka nkubwire senti njya nicara hava ngo abana abakobwa nabyahe na magini ni mukuru wa magini nabashitani nabade njya nabe urwego ubundi nabafatamo kuko umva nibuze ukuntu uruvu rumera niko n'abakobwa bari mu rugo bamera mu kanya gato bashobora gupfuka mukagira ngo nibyo byarangiza bakakwisubirana umva nkubwire sete rero aho wari ugiye kuzana imbuto mu byohora ngo nankwerekaga akantu banza gukora n'ubundi watinze si igihe gutindisha sibyo ngwino tugende nkwere none iri imyitozo gukora imyitozo gukomanga iri mu biti wowe uri kwitoza gukomanga akunda uri mu biki komane mu biki ubundi se aya masaha waruri he ushaka kongera kumeza hanze nawe waruri he narindi he nakubwiye ngo iki ijo ni none se ushaka kumeza hanze nanone kugweza hanze sahubwo gusa akunde ni wawigize ibiki umva twumvikane ijo nitambukire nyine banza wumve ndika kuza wagira ngo hano ni mu mwobo uri muri nje ngo mu mwobo wese wahinjiye kuri inyaka eh kinjira uri inyaka kumvikane banza wumve kumvikana nande se bose arahari intambishikirano ushaka yari bose arahari bose arahari arahari ako imana yo mujye ntabwo icyo bari none reka ariko ubundi bose ampone ako bane pone nyine abane rubi uragira ura fungo munwa umva banza wumve urashaka no kurwana reka ngukubite umugeri nirege ngukubite umugeri utubona ko agiye ntabwo wowe ubite umugeri ujye ufunga no mudama wawe wumvise umva twumvikane bosi arahari ibyo mujyari kubonera no gutuma se nanubu usubira kumeza hanze mbika mbaga hanze ahubwo gusa uhagara hariya se uhagara hibi biki akubona mbone nyinshi akubone kuba urirukanyira iwanyu njye ndirukanyira he ariko se ntiwarikamubwira ngirese bose akambona nkareba ko hari n'ikintu ntwarari ari kenago twara ariko ubundi wese tukabinyuza mu mucyo ubundi wikanze iki ntacyo nika waje ubundi wari uri muri atitira wagira ngo hari ni ntuzi ubonye none wowe wikanze iki cyo kwiyereka bose nikira namwumvise cyangwa namubonye akuri imbere murimo muvuga ngo ndi imbere agusohora atitira yange titira wari wikanze none uyu munsi wikanze iki wowe nakubwiye ngo urikanze nibonanire na bose amaso ku maso ibyo ntabwo nabyumva ntabwo wabyumva reka arakwiye urirukanyira kwa nyoko njye hari mama mfite i Kigali ngo kigihe nari ndi kumwe na soso none nanyirukana uko urirukanira nyiri iwanyu njye ndirukanyira he turajyana iwawe tujyane ajyane aho utazi mbese ko turi kunuka no kubeza nakwiye ngo ntongere kumfata kunyifatishwa izo ntoki zawe wumvise ntongere kumfata kabone nubwo ndi inyuma none se kubuntu ubwo ndi inyuma ariko ubundi ko nabuka rumva ibiki se wankore ubwo ndi inyuma ibiki wankore uri inyuma ndabona kano kaboko ndo ndabona kano gatuza wagira ngo nakinuma yivuga narengize yewe inyuma kabisa ni wowe ubyivugiye se ndi kujya inde se ukomeza ase se ukubura koko erega nakuretse wowe ukomeza umbwira ntisahane ndahita nukomeza gufata n'urugi wumvise ntikura ntigendere ndabibonye ubabaye isaha kurusha urugi ubabaye isaha kurusha urugi kandi ndahita akabaho kandi ndagaca nanjye akira ca ngese wagize ngo ndagutinya subira inyuma nindi subira inyuma subira inyuma reka tuvuge ku mutuzo sibyo tutanasakuze atari ndanabyuka kaza gakubitana n'icyo gitwe cyawe reka nkubwire none se nakubwira nakubwira igitwe kigira wowe disi ntabwo ushaka kunyuma ntabwo ushaka kunyuma mbwira ariko reka kuntuka uko nunuka nunuka ukazanamo ibitutsi nanjye ndagutuka kandi bikubabaze wumvise ntabwo njya ntiwakora ariko ndakubaha uko nta n'isoni gira vuba mbwira ibyo mbwira tuvugane ku mutuzo si byo yindira bosi mukaya agiye kugira gute agiye kujya ku mungono we ubwo namara ndaguhamagara si byo nisubundi reka nkubwire nyine ubwereza reka nanjye nkubwire neza wowe waretse nkinjira mu nzu winjira ako naramubwira ko narinze no kumusura kumusura naguhamagaye se umuntu usasura ubundi ariko yamuhamagaye yanamuteguje yanamuteguje ahubundi ni wawigize ibiki akubonye mbura n'akajije
Ako nyamara buriya mbonye nta kibazo cyabagira. Ubundi se hinjira. Azakubone ntageze gute. Atari ya gufungura. Ubundi se umunsi yabonyeza bigenze. Ubwo nyine nzahita nibwira. Uzaburi mu maso. Yibwiriza se kubera iki? Umuntu burase nta burasebuja warumva. Saba nyine ndumvira ni ibiki. Mugiye mufite se. Ngo mugiye mufite. Ngo iki? Uramufite nyine uzanamugumane. Aho wiruzerera wongera usubire ariko ninge wiruhije rwose reka nkubwiye ninge wiruhije nabona umva sinabi kushira kuko nabarana kurenganyije uyenza kubwiza mama kuri ko nashatse umva nasoye no mu rugo nta niki basubundure mu biki umuri gukera kera wagira ngo hari akera kera wowe wanjishije hani so ngira kera se ngira kera iwa none sa okay sinyo vuye hakuye mvuye urahase se mpaze ukaba unayitega amatwi ngubwire n'udukuru udushasha na wewe uri gutara I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.